bapoleri mama bati yabangiwe uhumure imana wizeyiza risobanura iyo mona wa muri bose niwe bavuga eki ari umukene byabaraga umama bapoleri mama bati yabangiwe uhumure imana wizeyiza risobanura nukuri nirurangiza nirurangiza yesu Zaburi nshya na yindi imana nzakorera yimere icyubahiro y'imana twakurikiye uyimere n'amashyi n'ibibi bintumva ari byo mana uyizamurira amaboko n'imana ntabwo ari bayari hey Tinda kututabara taruko ya muzetiche Adanuya yisubiza uko ishaka yo Mane shimwe mane shimwe Yohana wa mutete munguru ya mabuta Kugimbaraga zimana ziya Yohana yari umusaza yari ayiwe yayisohotse neza n'umusore muto n'imana dukorera ntabwo ari bayari bamutetse mu ngunguru y'amavuta kubw'imbaraga z'imana ziyahindura Yohana yari umusaza yari yarashaje ayiwe yayisohotse neza n'umusore muto Tinda kututabara taruko ya muzetiche Tinda kutuengera taruko ya muzushozi
kumenyeka Tinda kudutawara taruko ya buze tiche Tinda kutuengera taruko ibuze ushozi Saha imana ikorea kugihe Isuwezu kushaka na witegeka Wajala mwenye kamera basi Hallelujah! Yesu bezo ko ishaka. Ishatse yakugirira neza ufite ibiro 20 byonye. Muyikomera amasimana, muyikomera amasimana. Nago turi kubinginga. Umuntu wese nakora ngo wikorera. Imirimo mukora n'Imana izayibahembera. Komera Imana amasho bivanye ku mutima. Sekurinda mana we. Ntabwo ariko gupfa narinde kubanga Imana izi kurinda abo yarinze turebe ibiganza byabo kandi bayikomera amashyi nawe ubahase nawe uguhase amuntu ugushyize kugahara ugera kure ntabwo ariko gupfa turaririmba kuko turi gukora nk'abikorera haleluya ariko mwanyukirize haleluya imirimo ukora ni wowe uzayihemberwa buriya nayo mashyi ubudushyigikiye ariko imana irakwandikira imana igira ite mwikirize ngo iratwandikira ko mugiye mu byuma uriya umuriro ushizemo murabyihanganira ahoze ndi kuri haleluya zikurinda mana we mfite imbaraga barakubonye yesu we uzikurinda mana we Nawe, data we, Mesia watu, fitu utware, yewe we, uzikurinda mana we, yewe uzikurinda mana we, unyikirize, imbaraga, mana yacu, yewe mana, baririmbye, mana dusenga, Is it good in the mouth of it? What are the mouth of us?
sasi Kanabu,
wabyumvise haleluya imana itanga imbaraga zo kwihangana nimwikirize ngo iziduhe kugira ngo uzasohoke mu kigeragezo nta mugayo nta mugayo nta mugayo sha abantu bategereza ukuzamera abantu barimo kwibaza ukuzamera twifuje imbaraga zidushoboza mu kigeragezo Tata Kristo Jesu kwa mbere mana mase ni mu dushaka muyobozi yambuge ibintu twarakubeswe tuziriye imana turayibwira tutirata nutwi tuzatwihambira abantu bababaye kubera Yesu muzamura ibiganza niba batara gukubise barakuvuze barabuga batagiyemo ariko ntara marupesi none uracyabirimo barabuze batagiye gukizwa ariko tumuhaye iminsi none uracyabirimo komera imana amasura cyabirimo yesu abantu baguhaye iminsi bazi kuzapfa utazabiramiramo none wabiramiyemo kandi n'ukuri tuzabigwamo ibintu bya Yesu tuzabigumamo kugeza igihe Imana izaduhera ubugingo buhoraho abanyumvise mukomera Imana amashyi umuntu unyumvise Yesu nabuze uko muvuga mwitarurangiza kuko nabonye ibintu byose byari byaraducanze mu rugo umugabo akankubita akansanga no mu rusengero mu rusengero yankubitiraga mu rugo akaza no kunkura mu rusengero ategereza ko abayobozi bavuga bati uwo muntu n'umwe tuzamubazwa mwumva ntacyo bavuze haleluya abantu bafitanye gahunda na Yesu haleluya ye data kwemera imana amashyi tuzabigumamo ngo tuzabigumamo icyo nshimira Kristo wabambwe nuko ntacyo munanira uranyumvise kangasubiremo aka kantu ndatahawumviranye ndavuze ngo icyo nshimira Kristo wabambwe nuko ntakimunanira ubu turimo tuvugana umutware wanjye yakiriye Yesu bayo mashyi abantu bina niba ari ay'Imana iyo ndi bugende ndamubwira ntitujya tujyana ariko dutuye ku muhanda akavuga ati yabona moto ati hagarara nubwo yaba itari kwerekeza aho ndagana turashimira Yesu wabikoze neza haleluya haleluya ariko izongera ikora n'ibindi nakubwiye izongera ikora n'ibindi Haleluya ndashimira Kristo utagira ikimunanira yageze iwacu acisha bugufi umutware wanjye dore yaciye mu nzira yitwa uburwayi aho Imana izace gutabara ntaguhaza nkubwire ngo Imana iracyafite inzira nimunyekirize ngo irazifite wabivuze yigize ite yamuteje uburwayi turavuza yanga gukira Imana ntumaho umuntu irambwira ngo ceceka Imana yaje gukora operation mu rugo rwawe arambwira ngo tuze utegereze Imana niza uzayibona haleluya haleluya osumwe umutware wanjye ntumaho umwana yo nageze ngari gupfa kuko numva abantu bakuze barajya gupfa bakaraga ati hutubwire nyoko abanguke yiruka nzaniruka nyirangari gusambagurika sanga arasutamye aramwe atishyirikirago mu nzu nkubwire buriya hari igihe umuntu azakubwira ijambo ryiza yarakubabaje ariko ahindura imvugo banza mutabyumvise niba umuntu yarankubitaga akaba agiye kumbwira ngo ndashaka ko mpfuka mukansengera ryo si ijambo ryiza
dushimiye Yesu. Haleluya. Arambwiye ati jyana iki kirago mu nzu nkubwire. Navuga nti si yo winginga umwana ati jyana, ni wowe nshaka kukijyana. Nagiterura nkigejeje mu nzu arambwiye ati nagira ngo nkwaturire unsabire Imana imbabazi. Nari namenye amakuru ko naca bugufi Imana izamukiza. Abantu bafite amakuru mwakomeye Imana amashyi. Umuntu uzi ko yibitse amakuru yabwiwe n'Imana itabesha. Naye komera amashyi itavuga no kubikoreza. Imana shimwe. Muyinyongerera amashyi Imana shimwe. Nigeze kirago mu nzu arapfuka mate nagira ngo nyingengire Imana imbabarira ibyaha nakoze. Ati kandi ni ukuri ndumva ngiye gupfa, hanyuma Imana nimara kumbabarira wende nyice. Narimbutse Imana irabigize neza. Nibuka ko Imana yantumyeho ikambwira ko umunsi azaca bugufi akemera Imana azakira. Muranyumvise? Nigeze kirago mu nzu na wararaza arapfukama arambwira ati mbwirira Imana imbabarire kuko numva umwuka wenda kurangira. Ndamusengera twamusengeye saa mbiri za mu gitondo twashaje gusenga saa sita na 45 ariko abadayimoni bose bamushizemo. Ubu ni muzima, ubuzima tutabonye tugishakana, ubu nibwo tubwicayemo. Oya, ayo mashyi ni make niba nayo ariko mwabaye muto. Haleluya. Ibyo tutigeze kwinjiramo cyangwa se kubana turimo tubirimo ubu ngubu dushimiye Yesu wabikoze. Mwongere mu muduhera amashyi mwongere. Hanyuma nirurangiza wa burundu Mara murwana ziri guhorera upa mugabo twahise munirurangiza ingeru iteka mwese nimuhumure umeze nk'umusozi Siyoni utanyeganyizwa ubw'intambara murwana ziri guhorera umugabo twahise munirurangiza Yesu nirurangiza nirurangiza umwami wanjye nirurangiza Ndabihamya nirurangiza, nirurangiza n'umukiza nirurangiza. Iyo umuntu ahora mu bibazo ni we bavuga, ese yari umukene byabaraga umamo. Wakorera imana bati yabangiwe uhumura imana wizeyiza bisobanura iyo umuntu ahora mu bibazo ni we bavuga reka yari umukene byabaraga umamo wakorera imana bati yabangiwe uhumura imana wizeyiza bisobanura n'ukuri nirurangiza nirurangiza Yesu Nirurangiza umwami wanjye nirurangiza Intambara urwana zimeze nk'imisozi Ibigaragaza ufite bikaba nk'amabuye Umurima na wengiye nirurangiza Iza bimena gura ibindi za bimena gura Ubwo intambara urwana zimeze nk'imisozi Ibigaragaza ufite
Ayo, reka bebes. Ayo, umu, this tipa
umumwikiriza ariko umuriro uratse mana ubundi tugiye kwakira ijambo ry'Imana bakwikiriza zitere nimumwikirize nibakwikirize abantu bahagaze hanze mujye mureba ukuntu mwiyenyegeza ongera ugirire Yesu biganze gutyerega iyi mana yacu twarayibonye itabara twarayibonye irengera twarayibonye ivuga ngo nibibe birangije bigira ute reka nonaha turarushya ariko ejo tuzaruhuka sibyo papa wacu amen kongere amen kongere cyane amen henistita la westi de pras shanto testide rasti ni mayiga umva munyanga bagutarura umwana no kumukikira umva munyanga bagushyira ingote mu bwoko bwa imana ni nziza tetuye imana ni nziza birashira bikanibagira uzabaze hano amagambo yavuze abonye umwana atwara inyuma y'umubyayi arahetse simbi tukabaga ibimbaho kuko bizashira simbi tukabaga banyiruka n'abasiga simbi tukabaga abaganga nabo bazaruha uzabaze hano amagambo yavuze abonye umwana atwara inyuma y'umubyayi arahetse akagezi yacuvura kandi abakwaga bakagutega imisi urapfa humura ntacyo uzaba ntabwo bizaba gutabati ntabwo bishaka bazarurira ubusa bazagusiga uwambaza bamwe bakuvuga bazarurira ubusa aba bose we bazagusiga uhagaze domestide chato kotitasi pen edash chantostide henni siwini mado brer takesti nima antosti de brer shala westi de brer gom nomesti enitra mana wandenche chato kotre di brer stans eni kostide si pitokaba kibimba ho simpi tukaba kabambuka nabo bazaruha uzabaze hano amagambo yavuze abonye umwana atwara inyuma y'umubyayi arahetse imana ikamya akagezi yacukuye akandi abakwanga bakagutega imisi urapfa humura ntacyo uzaba ntabwo bizaba kuko abandi nawe babishaka bazaruhira ubusa twerekeza ibiganza kuri iyi nda abantu turi imbere y'Imana amen uri umushyitsi estigo plus abantu turi imbere y'Imana Yesu arahari cyangwa ntahari a distance Imana iri kumbwira ngo warapfushije nta n'iminsi yari yashira de kista igahashye tugiye kwerekeza ibiganza kuri iyi nda umwana agiye gutwita azabeho tumubonesha umwana azatwita tuzamubone mu izina rya Yesu umwanzi yaravuze ngo ntabwo uzaterura ariko umva kuntu gitarambwiye waje imbere y'Imana uhirukankira antega n'umutega imbere y'Imana ngo garase ubwo yerekwa se nuko muzamumvuga mwa taze epre kostita e chantrome duhamagaye imbaraga zawe esti de flos again ndimo ndafata kunda nkumva iroroshye ngo n'ibyumweru bibiri bishize apfushije ariko ntabwo ari iya mbere ni iya kangahe ni iya kabiri bose bapfa hano nta kindi kiba cyahatuzanye tanga ibiganza byawe hano
duhamagaye imbaraga z'Imana duhamagaye imbaraga zikora duhamagaye imbaraga zinezeza duhamagaye imbaraga zibesha uyu mujakazi wawe Mana duhamagaye imbaraga zo gutwita byarangiza umwana tukamubona ni izina rya Yesu ni izina rya Yesu umbwiye kajya gutwita umbwiye kajya gutwita uyu mwana turamubohoza uyu mwana turamubohoza guhera uyu munota satana akorwa n'isoni mu izina rya Yesu tuyikomera amashyi humura mana imbwiye kinesheje kandi nawe ujye ugira ibanga watwise tugirira umwami wacu ibiganza gutya cyarwubwe neza no guhungira imbere y'Imana ni Yesu utuye uzanterete ngeri wawe ntago nyansura abantu wapida uzamfate neza mpagere yewe nirinde nagera kaho ibintu mu mvuga najyana n'abasura noneho mwajya mu nkubitaho amatafari ngerwa nuko ntabasura amen ariko harabo nyasura nimumvuge da cyo ntakora n'ukuryi wanya ariko nyambasura amen ariko Yesu arashoboye cyangwa ntashoboye kadusabe Claude turamutse ho bamuhereza mikrofone adusuhuze yase twamaze kwakira abashyitsi reka dukomere Imana yo mwijuru mashina waturamutseho Imana mwijuru ryabere mu humugisha Yesu nashimwe. Amen. Yesu nashimwe. Amen. Cyane haleluya. Twakicirije. Asifiwe mirere te. Oh asifi. Asifi. Asifiwe mirere te. Ino teseka. Ayesu wangu. Asifiwe. Abibona nyuma. Abanda tari kuri amusora arareba yabibonye kera yamusinzirije ubutagize ute kandi hari ndavuga imana y'inyamaboko ndavuga imana idahararukwa abantu ndavuga imana ikora amanywa n'ijoro Yesu imana y'inyamabasi haleluya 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 ntakutagize cyangwa ku muntu mwicara nyumvira ngo ntakutagize wambaye ibigufi wambaye inkweto ndende warasutse waritukuje nka garase kera mbese ntakubwira ngo ntakutagize ute nta kintu ntako mutagize abakobwa bawe ibirebire ariko igihe cy'Imana ntikiragira kandi ntako ariko bariya bari abantu maze kumenya icyo amategeko nemeye ntagahata ko wowe oya ntabwo baresha ntabwo bagize ute kandi hari nivo yawe wahagarara ho pse ariko kubera ko igihe kitaragera ariko mucebe kumubwirire ngo ntakutagize nubwo Imana itaraboneka ariko ntakutagize nubwo utarahura n'umugisha wawe ariko Yesu ntazagusezerera amara masa ngerera gutya amen mureke ndaza mukanya itastiko egali kuko ndimo ndumva Yesu yamanutse amen nukuri iyi Imana ije iravuga ngo nibibe iyi Imana ivuze ngo nkora nk'Imana ikora nk'iki reka nubwo twarushe ariko Imana izazivuge ngo ndabaruhuye izazivuge ngo bigenze ute ndabaruhuye biremeye amen tewe niwe wavuze ngo maze igihe mbwira abantu ko Imana ikize iki kandi yewe iyo uza kumbona ngewe grace kwa nkubita amaso 2014 ukanyitegereza neza nanjye grace ukuri imbere ntabwo dusa iyo uri mu kigeragezo usa nacyo najyaga kubwiriza abantu bakambwira tumva ati mukecu karibu kandi nani mfite nka 24 mukecuru karibu avuga se mvuge ko ntashaje ndabivuga nte noneho no kubera kwitukuza imikanda yari yaramanutse amaguru adasa nibe n'ubu biri kuza biri kugira ute n'ubu biri kuza ariko wo kabyarawe eh yemwe iyi Imana ishoboye bingahe wakwerekanya kwitukuza bwa mbere najya kuvuga nti nzobe ntago ziruha impamvu uyu muruhu ngendaho nuko ndigikora
ntihava nkwereka ariko turashimira gitare ujye uvuga ngo ni bibi amen nigeze mpura na ADEPR nasengeragaho naho nabatirijwe ejo bundi barambonye ndi kubwirizayo ariko ntabwo uri agakobwa kacu ntindiko nuko mbi Kigali ntindiko ariko mushumba njyewe nyine ndiko amen ariko turabona uri nka ka kantu kakundaga kubyina nti nti nibyo mushumba ako turashimira imana mumbwirire ngo imana inyuranye ubuzima bwawe nuko abantu b'abantu bakwiteze imana inyuranye iki ubuzima bwawe bakwiteze ko bizarangira biteze ko upfuye biteze ko ntakize uzagira ariko imana inyuranye iki ubuzima haleluya inyuranye ubuzima twakiriye umukozi w'imana muzana agatuti yesu ashimwe ngiye kureba mbona ku isaha byakomeye turaba abantu turasozanya iteraniro ndabakunze kuko mandiko rwose ari hano arakabyara imana ishimwe icyampa mugasoza iri teraniro abera b'imana amen ko ntago bisanzwe nyuma y'ijambo ry'imana ngiye kwihiringa anoneho naguze ipantaro mukanya muraza kubona nyambaye ndaza mukanya nkubitamo ipantaro sha ijipo ndaza kuyihina mukanya nyigeze hantu urumva ndahanura uyu munsi muri ruraka nambaye itiriningi kugira ngo ijipo zitaguma kugira ubundi kuvuga ngo iraje iraje igere ute ibisobanure tuvuge ngo amen abera b'imana amen murarikiye gusozanya natwe twakiriye umushumba bazane bibiliya amen akabaye hari umuntu wamutwaje bibiliya kare ariko arayizaniye dukomere imana yo mu ijuru amashyi agiye kutugezaho ijambo ry'imana mu minota tugiye kuvugana amen tuyikomere amashyi yo kabyara hano twakira ijambo ry'imana duhagaze niwe uduha uburenganzira bwo kwicara aya mashyi tuyakome kuko imana ishoboye byose imana ishimwe aya mashyi nayo mu biganza by'imana abantu baje gusenga yarenzeho gatoya nta kibazo haleluya subwo aya mashyi n'amezi ati akomera imana yo mu ijuru amashyi oyada murahagarara paka ndagushima yesu ngushimiye ineza yawe ngushimiye ubuntu bwawe ngushimiye urukundo rwawe warakoze kuduhamagara ukaducungura ukatugirira imbabazi twebwe twari abanyabyaha ariko uyu munsi turi hano kuko wabambwe izina ryawe nirishimwe ngiye kuvuga gukomera kwawe ntaba ari njye ahubwo izina ryawe ryo rishyirwa hejuru reka ibyo wagambiriye kubwira ubwoko bwawe ari byo biba ni mu izina ryawe rya Yesu Kristo amen dukomere imana amashyi mwiyicarira mu kubaho kw'imana nkunda kumva makuru y'umurwa uri kura hatagera ibyago kandi umucyo n'umwana w'intama umwicaye munsi umwe nzawinjiramo haleluya niko mvuze impundu haleluya nzinjira mu murwa haleluya haleluya ndi hafi umunsi umwe Thank you.
Mukomere imana amashyi ayo nayanje ngaho reka dukomere imana amashyi haleluya esa shimwe nitwa profete Emma nabibabwiye mbere ntago icyo ari cyo nirata ni Kristo wampaye agakiza ke ku buntu ndashimiye yampamagaye kuko niyo yo kwizerwa kurikije zakarande na zakavukire zacu amurengeze n'umutabazi twari dufite uretse ko Yesu wacu yahagobotse twabarabo gupfa kuri we aduha ubuzima Iryo nishimwe rimbuza kwiyumanganya Shimwa Yesu waje wacu Haleluya Haleluya Nitwa Ndikumana Emma Data yanyise ndi mubanzi Mana inyita Ndikumana Haleluya. Navukiye amezi 12. Ariko kuko Imana yari mfiteho umugambi ndiho ndashima Imana. Yesu ashimwe cyane. Tuzamura icyubahiro cy'Imana. Nudafashwa nta kibazo nge ndafashwa. Kubera yuko nge ntago nakwishinga. Ibyawe ntago mbizi. Gusa ibyanjye byo ndabizi. Kuko nzaha Imana yankuye. Aleluya. Rero we nudafashwa ufite impamvu zo kudafashwa. Ni nkubwira imirimo y'Imana narayibonye. Ni nkubwira imbaraga z'Imana narazibonye. Ni nkubwira gukomera kw'Imana narakubonye. Kuko nzaha Imana yankuye. Yesu ashimwe cyane. Rero no kuba mvuga ubutumwa uyu munsi ni ubuhamya. Ntabwo ngiye kubaha ubuhamya ngiye kuvuga ijambo ry'Imana. Ndamutse nguhaye ubuhamya bwakwira bugake ariko icy'ingenzi ni uko Imana yaturokoye urupfu rukomeye kugira ngo tube tuvuga imbaraga z'Imana dore reka nkubwire byashoboka ko uyu munsi uri mu ntambara byashoboka ko uyu munsi uri mu bibazo byashoboka ko hari amarira uri kurira ariko nta marira Yesu adahoza nta gahinda Yesu adakuraho nta mubabaro Yesu adakuraho ibyo ubona bikugoye byose Yesu abasha kubikuraho. Tuvuge cyane ngo amena. Haleluya! Icy'ingenzi haranira kuba wemerwa n'Imana. Sashimwe. Ikintu kizatuma Imana itagutabara ni icyaha cyonyine. Sashimwe cyane. Ijambo ry'Imana mu gutegeka kwa 2:28 haramwe ngo nugira umwete wo kumvira. No kwitondera amategeko ngutegeka uyu munsi y'imigisha yose izakuzaho aho ni ku murongo wa mbere uzagira umugisha igitenga uvugiramo hazagira umugisha imbuto zo mu nda yawe ariko iyo ukomeje 15 haravuga ngo ariko nutitondera y'imivumo yose izakuzaho rero iyo ukijijwe neza nta kibuza Imana kukugirira neza haleluya
ayandi magambo y'abana b'abantu ayandi magambo bakuvugaho nta gaciro afite igifite agaciro ni ijambo imana yavuze ikavuga ngo nzakugirira neza igifite agaciro ni ijambo imana yavuze ikavuga ngo nzagutabara ikavuga ngo nzakumara umubabaro icyo nicyo gifite agaciro icyo nicyo gifite agaciro byashoboka ko barimo bavuga ngo uzapfa ariko hari yavuze ngo uzabaho byashoboka ko babarivuga ngo nta uzagera ariko hari yavuze ngo nzakugeza kure hari yavuze ngo nzahagararana amen yavuga ngo nzahagararana na sashimwe cyane sashimwe cyane haleluya abo twagendanye sashimwe cyane aze bavuga ngo hano twaje ngo ni kure ariko nge ntabwo hambereye kure kuko nahoze mpababwira nti hari ahirya ni kwirimba iryo mu gisasa yego no ku kigo hariya hariya ndahazi kubera yuko najyaga mpakwa uyu mugi na ukozemo patru y'igihe kinini ntagira iyomba sashimwe cyane ntagira iyomba haleluya ntagira iyomba nkukoramo patru y'igihe kinini sashimwe cyane amen nta nubiza ahubwo sashimwe cyane haragiye twatanze umusada aho batadukeneye tutanga aho batagize gute tadukeneye kuko sinagiraga iyo ndara kugira ngo binyorohere rero nararaga nje sashimwe cyane bwacya n'ubundi ngakomeza gahunda yo kugenda sashimwe cyane ariko iyo uzaba ukomeye imana ikunyuza mu bikomeye uri muranyura mu bikomeye ariko imana izagukomeza sashimwe cyane imana izagukomeza uyu munsi birashoboka kutarimo kurya ariko birimo biragutegurira kuzarya kandi ukarya neza birimo biragutegurira kuzambara kandi ukambara neza numara kurya ugahaga gusa ntuzibagirwa gutabarwa kuzatabarwa ni ukuri kwiyera nta kigeragezo kibaho imana itarangiza nta kibazo kiri hano imana itarangiza nta ndwara irimo hano imana itakiza nta gahinda waba ufite imana itakumara birashoboka ko waba uri imfubyi imana ikiba umubyeyi birashoboka ko nta mugabo waba ufite imana ikiba umugabo w'abapfakazi yitwa Nihemuka iyo niyo mana yanjye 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 vuge ngo amen mwahoze mubyina mwenyine ngashyiramo nanjye ngerage ibyo bintu mbikunda ntago nsa vuge cyane ngo amen Jeremy shyiramo nana gusuhuje cyane vuga cyane ngo amen vuga cyane ngo amen niya mamare niya mamare oh niya mamare niya mamare oh niya mamare abashiya nyarigesh
ubasha amen reka dusome ijambo ry'Imana ntaza gutinda ayiwe impamvu z'igihe ya mamare ni ya mamare we gira bintu nibyo aba poso barabyina amen nta yibyiniye se nabigenza gute nibyo njya mvuka nta yandi mahitamo mfite vuga cyane ngo ame ntinwa amen none se ko ntajya mvuga ngo irya maturo ngo mbe nayiyaha vuga cyane ngo ame ntabwo inkwa fanta ngo nyihe cyo nshoboye ni ukuyibyinira vuga cyane ngo ame sinanavuga ngo ndayikorera ko ntabwo wakora ngo ugeze ku kigero ishaka vuga cyane ngo ame haleluya yongeze kukuvuga imbaraga z'Imana birandenga kuko Imana nyivuga narayibonye ku bintu byose bibaho mvuga Imana narayibonye ndimo bantu baciye mu bigeragezo biruta imyaka mfite ntabwo ndibuze gutanga ubuhamya ariko imyaka mfite n'intambara nanyuzemo ntabwo bingana Yesu ashimwe cyane ubundi abanzi kera bazi ko mfite nk'imyaka nka 50 ashimwe ariko Imana ishimwe ko ijya irinda ijambo ryayo ashimwe cyane uko nibabwiye navukiye amezi 12 mvutse data nyita ndi mubanze ashimwe icyo gihe ahita natandukana na mama sinamumenye na bugingo n'ubusimuzi vuga cyane ngo amen gusa makuru numva ngo yarapfuye asifiwe igihe kiza kugera mfite imyaka 6 bampamagara ndi mubanzi nkumva ntibivamo nongeraho Manuel Manweri ni nge waryiyise. Vuga cyane ngo ame. Ndabikurana igihe kiza kugera mama nawe aza gupfa. Niwe muntu nari nsigaranye wenyine wabashaga kumenya ubuzima bwanjye. Icyo gihe hari muri 2000 hari muri 2000 na Karine kuva icyo gihe ndazerera nari ngeze mu wa 3 secondaire byo kwiga ntubimbaze byagarukiyeho mani tugirire neza ndaza nzanywe na mama wacu hano yaratuye hariya Nyagatovu muri Kimironko aranza narambwira ati tukujyana ukomeza amashuri ashimwe Yesu amashuri ndaza mpamaze iminsi 3 arande barambwira ngo reka gukanura gutya ahangaha ni Kigali nabanje ntibize ya gushaka akazi dora abandi bana bakora ubuyede mungana ya gushaka akazi kubuyede uhereye uwo munsi ndagenda ndakabona tsanga nukwikorera amabuye bayatwara ku ihene mu buzima bwanje ntabwo nari nari kwigera mfata isuka ndetse ko nubu ngubu ntarayifata guhinga nta nicyo kintu ntaze asifiwe Heru ya mabuye natashye intoki zose zajemo ibisebe ndaza ndamubwira nti intoki zajemo ibisebe arande barambwira ngo nizishake zizaveho
ndongera ndihangana buracyansubirayo ngiraga pita ndamubwira nti wambabarira ku mafaranga mpembwa ukajya unkata 500 ariko kanyemerera nkajya nterura ibyo nshoboye arambwira ati nzajya nyaguhemba cyabiri ariko 500 yampe ni mugoroba ngo nkakorera 700 hozi iminsi 3 mama wacu arambwira ati aha ni Kigali barya batanze rasi gomba kujya utanga yo kurya none sinzajya ntanga ngaye uzajya umpa 1000 nkorera 700 asifiwe ubwo nari inkozi iminsi 3 fata kuramwe nabitse ko nari mfite intego ivuga ngo reka nkore nzi yishyurire nsubire mu ishuri nkora kuramwe yabitse ndayatanga bigeze ku munsi wa 5 arashira amubwira nti noneho mbabarira urujye umpaho kuryama kurya nzajya nimenya ntabwo nzajya ndya hano arangije arambwira ngo ntacyo ngo ageze uryama upfa kuba utazambaza ibyo kwawe byo kurya nkajya nza nkaryama ndaryama nkakorera 700 saa sita nkagura irindazi ry'1000 abandi bagiye kurya harirya namara kurirya nkajya kuri robine nkafata wa mupira nkacomeka mu kanwa nkavomera kugeza igihe numva inda yuzuye nimugoroba hari ahantu bacuruzaga ubushera muri karitsiye agenda nkagura ubushera bwa senkani n'irindazi rya 50 ubwo ndwana kugira ngo mbike 500 nahabaye ibyumweru 2 ariko nabwo akazi kataboneka nkakabona rimwe undi munsi nkakabura bukeye umugabo wo muri urwo rugo umugabo we ntabwo yari azi ko ntarya mu rugo yari umusinzi sashimwe cyane atashye arabaza ngo Manuel yatashye bati ntabwo araza kandi ndyamye mu cyumba batekeraga nkaha ndyamye nkahari icyo gihe rero bari batetse inyama zo mu nda ntabwo nzabyibagirwa barazi karanze bamaze kuba bazi karanze ndyamye aho ngaho kandi nta rugi rwari ruriho uko bashyiramo ibirungo byose bikansanga hamwe ndyamye n'irindazi rya saa sita n'amazi na bwa bushera nuko inzoka zigakora defile zamara gukora defile zikagenda neza neza bigakomera asifiwe ndangije baramugaburira arongera arabaza ati ariko Manuel ntawe uhari ndangije baramubwira ngo ntabwo arataha ariko njye numva inzoka zikomeje gukora defile numva sinabyihanganira ndakorora nkoroye ati uwo si Manuel bati niwe arangije ati ngwino hano sha ngwino dusangire mba ndaje ndari mazije kurya nazindutse 11 ngiye ku kazi nk'ibisanzwe mahurira na mama wacu ahagaze ku muryango nk'intare y'ingore abarandebye ati twavuganye nguki ko ntazarya warayikoze iki nari kiriya waryaga cyari iki zari inyama arangije ambaza ijambo ryambabaje na bugingo n'ubu ntajya nibagirwa arabizi ko mama twamushyinguye naho twamushyize arahazi arambaza ngo ziriya nyama waryaga wabonaga ari iza nyoko ngo iyo ujya kurya inyama za nyoko aho wamushyize ntuhazi nuko ndamureba arambaza ngo uyu munsi ni kuwa kangahe ndamubwira nti uyu munsi ni kuwa 4 arangije arambwira ngo uzageze ku wa mbere wabonye aho kuba sashimwe cyane ndashima imana
kwari imana ikiranuka muri byose ni imana itajya yibagirwa imirimo imana itugirire neza ubwo nibwo buryo rero yanyirukanye ntangira kuzerera ndazerera ndazerera ariko ndashima imana ko yankuye mu ruzerero sashimwe cyane wende imana nibishimika bikunda nzabaha ubuhamya burambuye icyo gihe ibyo nabikoraga mama yapfuye yishwe na nyirabukwe nyirabukwe niwe wamuroze sashimwe cyane ndangije amajije kwicwa na nyirabukwe tsanga nyirabukwe kwirimbi kubera yuko nabirimbizi yuko ari we wabikoze majije kumusanga kwirimbi aje kumusanga kwirimbi ndamubwira nti ndabizi neza ko ari we wishe mama andangije ndamubwira nti nabimenye ko ari we wamwishe nange nzakwica namaboko yanjye abiri arangije arambwira ngo nuntanga uzanyica arambwira ngo nishe mama wawe urabona ari wowe uzananira arangije arambwira ngo tukiri hano kwirimbi byaba byiza ufashe imva zitaragushirana ugafata iyegeranye n'iya nyoko bakazaguhambura nderwe mukajya muganira mani tugirire neza ariko ndababara ndavuga nti nzakwica n'amaboko yanjye abiri ati ntacyo genda nuntanga uzanyica ubwo icyo gihe ibyo nabikoraga njya no mu bapfumu kugira ngo ndebe ko nazabona umupfumu karaha butaka wazanyicira uwo mukecuru amaze narabikoze nzenguruka mu bapfumu ntekereza ko muri iki gihugu cy'u Rwanda mu ntara enye zirugize n'umujyi wa Kigali wa gatanu ntekereza ko nta ntara nayo ntagiyemo nshaka umupfumu ko nakijijwe maze kujya mu bapfumu 36 sashimwe cyane ariko ndashima imana ko yangiriye neza amen noneho rero nkundira dusoma ijambo ry'imana kuko ntago naje gutanga ubuhamya ahubwo karakanyuzeho sashimwe cyane haleluya na warabyibutse dukomere imana yacu amashyi menshi cyane reka dusomere ijambo ry'imana ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko ibice byaho ni bibiri maze tuganire kuri iri jambo hanyuma ducunguze uburyo umwete Yesu akiza ikirema gihetswe n'abantu bane nuko hahise iminsi asubira i Kaperinawumu bimenyekana yuko ari mu nzu benshi bateraniraho ari buzura inzu barenga no mu muryango nuko ababwira ijambo ry'Imana haza abantu bane bahetse ikirema ariko babuze uko bakimwegereza kuko abantu bahuzuye basambura hejuru y'inzu aharinganiye naho ari bamaze kuhapfumura bamanuriramo ingobyi ihetse icyo kirema Yesu abonye kwizera kwababwira ikirema ati mwana wanjye ibyaha byawe urabibabariwe ariko Imana y'amahoro itugirire neza mwakire neza ijambo ry'Imana haleluya ngirira gutya nyakira uvuge cyane ngo amen nyakira uvuge cyane ngo amen oya dukomera Yesu amashyi menshi cyane tugiye kuganira ijambo rivuga ngo Yesu agutabaye bose bahuze bose bagize gute haleluya bahuze Yesu agiye kugutabara bahuze Yesu agiye kugukuraho igisuzuguriro hari ahantu Yesu agiye kuguterura kubera ko babandi bahuze
Yes, aha guterure mu izina rya Yesu. Imana yacu ni ishimwe cyane. Ndagira ngo mbabwire ikintu. Gukorera Imana ni umushinga udahomba. Gukorera Imana. Ibyo bikose neza nta kintu na kimwe waburaniye Imana. Yesu ashimwe cyane. Nta kintu na kimwe wagira gute? Waburaniye Imana. Yesu ashimwe. Nahoze mbona muhana abantu bakoma amashyi bamwe batabishaka abandi batabyumva abandi wumva ngo ni ugushitura reka nkubwire nta kintu wabona wahiye imana ntacyo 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 sashimwe cyane ntana ntana kimwe amen ntana kimwe uretse kuyikorera n'umutima unezerewe uretse kuyikorera n'umutima wawe wose Amen. Kandi kindi Imana ukayivuga neza iyo yivuze neza biyitera guhaguruka nayo ikakuvuga neza yarangiza ikaguhemba neza yarangiza ikaguhaguruka Tiwa La benefice voilà bagain irahaguruka Imana ikasiga kwari imirimo n'ibitangaza irahaguruka Imana ikasiga cinzira hose itari Amen. Mujye mukunda kubyinira Imana. Sibyo? Hallelujah. Mujye mukunda kubyinira Imana. Sashimwe cyane. Mujye mukunda gukorera iki? Imana. Amen. Mujye mukunda gukorera Imana. Kubera ko numara kwisobanukirwa uzamenya ko Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru. Icyatumye guhamagara atari ukugira ngo uzamware ahubwo yaguhamagaye kugira ngo izakurinde kumwara Amen izakurinda kugira gute kumwara amakuru mwarimu yazi ko muri abana b'Imana bari hano tuvuge cyane ngo Amen Oyanjye ndashaka umuntu wisobanukiwe akamenya ko ari umwana w'Imana azamure haleluya Hallelujah. Amen. Amen. Murabana biki? Bimana. Kandi Imana numwa? Nibyo? Yego. Nibyo? Yego. Ubwo abana b'umwami bitwa? Ibi? Komangoma. Aha. Mana ishimwe ko ibyo mwabyumvishije. None hibikomangoma. Sashimwe cyane. Amen. Nta gikomangoma kijya kirira ngo cyabuze ibiryo. Reka reka. Nacho bera ko mubiranga ibikomangoma Yesu ashimwe cyane ibikomangoma ntibisaba birategeka nibyo cyangwa se byo bigira gute birate gira umuntu mwegeranye ngo ufite ubutware bwo gutegeka ufite ubutware bwo kugira gute gutegeka mu izina cya Yesu ibikomangoma ntibisaba bigira gute birategeka umva ndi makuru Imana iri mu gihugu cyo mu ijoro benshi tuzi ko ikora sibyo ariko Imana iri mu gihugu cyo mu ijoro ubundi yirarema tuvuge cyane ngo amen igira gute abantu ntibakora ngo ni Imana ikore yirarema Yesu ashimwe cyane yifata ibitari biriho ikabishyiraho mu izina rya Yesu wowe wicaye hano akazi kawe ntikari gahari ariko Imana iraremye igiye gushyiraho mu izina rya Yesu wowe wicaye hano inzu yawe ntiyari ihari ariko Imana igiye kurema inzu yawe iboneke mu izina rya Yesu Amen. Muminsi yatambutse Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru yampaye inzu hari ibumboga ahantu bita mungara. Imana imaze kuma inzu hari ibumboga ahantu bita mungara. Kubera ko nari mfite urusengero kimironko, navaga gusenga ninaniriwe, nkajya gutonda umurongo kimironko muri gare. Ngahagarara ngasanga wigondoye, ubongeye bagira gutya, bakongera bagakata. Yewe. Yewe. Muntu yahereye mu gitondo ayoboye iteraniro
ukageza nimugohoba ukajya gutonda umurongo hehe ndangije ntuzi nibindi ibisi nabivamo imara gukizwa imana yarambwiriye ngo imbere y'umubyeyi irambwira ngo imbere y'umuvandimwe irambwira ngo izampa byose ayo magambo ndayabika ndayatwara nyandika ahantu ndangije ndavuga nti waravuze kuzambera umubyeyi kandi ijambo ryawe rirambwira ngo ntago umwana yasaba umubyeyi ifi ngamuha inzoka namusaba umugata muhe iki nzi neza ko wowe washoboye kumpa inzi bumbogo nubwo nta n'ikibanza nagiraga mu Rwanda ariko ukayimpa hariya hejuru wabasha no kuyimpa kimironko ndaza ndapakira ndimuka ntabwo nabivamo vuge ngo ame ntabwo nagira gute ntabwo nabivamo mbwira imana ndayibwira nti imana uri mu gihugu cyo mwijuru naragukoreye urabizi yesu ashimwe cyane ayo mafaranga nubatse miyo nzu yari amafaranga umuntu nigeze nsengera nibwo bwa mbere nari nyabonye na mafaranga ya mbere y'ikigeragezo no kuri hari amafaranga nuti yakira ngo wumve kuri umwana w'umwami hari amafaranga imana yaguha none aho gahita upfa haleluya hari amafaranga imana yaguha none aho gahita ugira gute ugahita upfa asifiwe kubera icyo uzi impamvu ni amafaranga gutunguye nawe ubwawe ntuzi ko byari bube nta n'inzi uyitangira kwibaza ni ibiki nasengeye umuntu maze kumusengera mukwe yari amaze imyaka nta kazi afite rero arangije kwiga amara imyaka 7 nta kazi afite agiye kubona akazi musengeye abona akazi muri UN amaze kubona akazi muri UN ahembwa umushahara wa mbere arambwira ngo ntabwo nakwibagirwa umuhanuzi twasenganye arangije ampamagara ndikanyarira nagiye gusengera amafaranga icyo gihe nari mfite urusengero nkodesha intebe nkodesha ibyuma nta kintu na kimwe nagiragamo mani tugirire neza bunahangaha birimo biraza ngicyo gihe nge byari bibi cyane haleluya arangije arampamagara arambwira ngo uri nagiye gusenga nuzunyureho ndata ngeze mu rugo muhamagara ambwira ngo bwijuze mu gitondo njyayo mu gitondo ampereza sheke nibwo bwa mbere nari menye yuko hari igipapuro kiba kiriho amafaranga nubwa mbere nari menye ko hari igipapuro umuntu abona akaba abonye amafaranga nyirebye mbona cyanditseho 750,000 nkubwije ukuri kwiyera 50,000 nari ntarabifata mu ntoki asifiwe ndamubaza nti wowe uri kureba neza wamenyera hano handitse ngo iki ndebera nyamuneka hano handitse arambwira ngo nutwo ngutwo nabashije kubona nti wowe yambwira nangaye asifiwe ndahunga ngo ni 750,000 ndangije ndamubaza nti se nayanjye cyangwa mwibeshye ati nayawe mukozi w'Imana arangije arambwira ngo ngaho dusengerero kuko yarasanzwe nziko aziko ngira gute mpanura amubwira nti sinkubeshye ndumva njyewe ibintu byandenze ndamutse ngusengeye ikanavuga yaba ari aya mafaranga ari kuvuga ariko asifiwe ni njyewe imana iguha umugisha reka mbanze ngende nitekerezeho nzagaruka dusenga n'imana nzagaruka asifiwe zagira gute nzagaruka dusenga niki ndataha ndamubaza ni sende yabikuza he ati ugende hariya ku gisimenti kuri beka mbandagiye kuri beka barayabaza barabara mashinirabara barangije babashyize muri amverope yanditseho beka we yanditseho beka yewe amverope barayimpa mba ndasohotse ngeze mu muryango wa beka ndebye igisimenti cyose mbona kiri kundeba kandi nkabona ahantu bareba kuri amverope asifiwe nkabona barareba hehe
kuri mverope we yewe yeah, asifu noneho amverope ndeka kwitwara mu ntoki ndabona ni bibazo ndayihindura shira mukwa maze gushira mukwa ha mbona nabwo ntibahumbije ewe biba biranze magarika mota mota hagara asifu asifuwe andi chaye nti tugende ngeza kimiro mani tugirire neza ariko nkaba nari narahize umuhigo amafaranga nzabona manu kayama nzagura intebe mu rusengero zose zikenewe tuve kuri uyu musonga wo gukodesha sashimwe cyane ndangije motari nawe akanwara habona ararebera muri rotorovize kandi habona ibintu ari kureba ari kwitegereza amverope uyu motari rero nawe ntagari uwo kwizerwa asifiwe tugeze kwa Rwahama ntiwoya hagarara asifiwe iragute hagarara asifiwe mba ndahamugani hagarara ndigenze amen umva reka nkubwira amakuru nageze kimironko nteze moto ebyiri kuva ku gisimenti kugera kimironko nateze moto ebyiri zose kubera iki umuntu wese nabonaga aho ubutunzi bw'umuntu buri ni naho n'umutima wugize gute aho ubutunzi bw'umuntu ni naho n'umutima wiwugira gute amakuru mufite yawe mbandagiye mita nibuka yuko nasezeranyije imana ko ngomba kugira gute mita njye hariya kuri marine ndagenda mbarisha intebe 60 ndazigura ndangije nibuka ko nta na senti tugira izo ntebe naraziguze zihwana n'ibihumbi 300 sigara n'ibihumbi 350 njya mu mugi ahasigaye 450 njya mu mugi ngura yo senti y'ibihumbi 380 ndangije ngura na mikorofone z'ibihumbi 100 ndibuka ko nazishyuye 50 kuko nasigaranye ibihumbi 20 kwa mafaranga nasigaranye ibihumbi niyo nagejeje mu rugo asifiwe umva rero ndangije ndasenga mbwira imana ndayibwira nti aya mafaranga n'ubwa mbere nyabonye ndigomwe kubwo umurimo wawe nubwo we wayampaye n'ubundi uzampande haciye icyumwe irantuma intuma ku mukecuru ahantu ahantu kicukiro intumyeyo irambwira ngo nimubwire ngo agende yubaka inzu agende asize ikibanza afite atangirana amafaranga afite abwira Imana inzu ashaka kubaka izamwubakira yari yarananiwe kubaka inzu agikora akazi Imana imubwira ngo yubaka inzu yarahawe pansiyo arangije umucyacuru arabyumva hace buke yarampamagara tuzi ukuntu bimeze noneho mfite 6 million kuko ari wowe muhanuzi Imana yatumye reka nyatangira icyacumi ubundi ntangire ampa 600,000 asifiwe abari yo mafaranga mfata yagenda nguramo ikibanza ndubaka iyo nzu ndayuzuza iyo rero niyo yaje kumbera haje kumbera ko ngira Imana ntuzi uburyo nayibonye uzicyo nari nakoze nziko ari wowe wayimpaye sashimwe mbira imana nebwira nti imana ntuzampa amafaranga ahubwo uzimura inzu imana ijya yimura inzu sashimwe cyane imana ijya igira gute ijya yimura iki imana ijya ibikora njye yanyimuriye inzu narabibonye sashimwe cyane ijya igira gute imana irangije iri mu gihugu cyo mu ijuru nebwira nti uzimura inzu birashira nkodesha kimironko iyo nzu nayo iri hariya nta muntu uyibamo
uko hari icyo giye kugira ngo ubone n'uyihera ubuntu kugira ngo abemo byari bibazo yego iyo nzura ari bahongaho buceye nza gusengera umuntu mu rusengero musengeye ndamubwirane araza arambwira ati ahantu nari ntuye nahagurishije bampa miliyoni 3 none nabuza ahandi ndangije ndamusengera Imana irambwira ngo ngiye kuguha ahantu gura hazagusazisha ubuzima bwawe bwose ndaba nguhinduriye amateka aragenda sinzu niba uwo muntu yari afite ikihe kibazo niba byari byaragenze gute ariko yaragiye agura ahantu hangana n'umusozi hari ikibagabagaho bita muri Rwabutare arahagura ahantu hari amazu neza neza aragenda arubaka aragurisha ararambirwa yahaguze ebyiri n'igice asifiwe Imana ariko bwe muzi ibintu ikora Imana nuko igiye kiragera amaze kuhabona amaze kwibonera amafaranga aragwava mu rusengero aragenda yicururiza akabari buceye duhurira mu nzira ndimo ngenda yasinze ati yo uyu ni pasiteri wanjye asifiwe uyu ni pasiteri uracyakodesha nti yego ndacyakodesha atari ko buriya ko mfite amazu menshi waje nkakwihera inzu ukabamo noneho ukazayinsubiza uretse wumve ukazayinsubiza wabonye yawe tuvuga cyane ngo amen nge ntabwo njya nemerera satani gufata ibisa n'ibisubizo ndamubwira nti hoya nikeretse ahubwo nuyimpa burundu erega nibyo nje ntimunyobye nge ndi umwana w'Imana haleluya nje narisobanukiwe nshuti yanjye my friend nje narisobanukiwe niba utarisobanukirwa ntunyobye nje nagize gute agaciro kanjye nge ndakaza haleluya kuko naje kumenya ko yampamagaye ari Imana ishobora bingahe byose maze n'umuntu w'umupagane akimbona narakijijwe yarandebye arandebye aravuga ngo Imana yaguhaye agakiza Imana yarakampaye ubyihorenza abahuhana arangije rero ati hoye umugore yanyica ntabwo yabyemera nge nabyemera ariko umugore ntiyabyemera ndamubwira ntari kuzina ibindi mfite inzi bumbogo muzazane tugurane mu mahangana naho mfite ibumbogo ubundi atari kuzika ibyo bintu ari byo haleluya atuzika ibyo bintu ari iki ari byo aragiye abibwiye umugore ati niba ari pasiteri nta kibazo azaze tuhamo vuge ngo amen twagiye hariya barapima tujyana hari ikibagabaga barapima rangije aravuga arandika kandi arangije arandika ko atampaye yandika ko tuguze asifiwe turagurana sashimwe aho narindi ntawo hakodeshaga barangije bampa aho harimo inzu aho ndi bube hakaba nizo nkodesha ubwo mbaye randi road kaba karabaye sashimwe nange mba mbaye nyiri byondo hehe ki eh havuge witonze kibagabaga haleluya ku muhanda w'iki tuzamurira Imana amahoro icyo bayo ngiye gusoza kandi amen Imana yacu itugirire neza rero nimvuga imirimo y'Imana narayibonye nimvuga imbaraga z'Imana nagize gute nimvuga gukomera kw'Imana nagize gute nta hantu hari hashoboka Imana itakuvana nta hantu heza hashoboka Imana itagushira komera yasa amashi menshi cyane amen haleluya ture muri ya Jerime ura Jerime muri kumwe nawe n'umuntu w'umugabo mu mutunga ibiganza tuvuga cyane ngo amena esha bunda hangaha Jerime si we twari turi kumwe hari mwene data umwe yaransuzuguye asifiwe amaze kunsuzugura kubera ibyuma esa shimwe Jerime arambwira ati humura uzabigura amen Jerime aramanuri amen arambwira ngo humura uzagira gute uzabigura amen arambwira ati none nkujyanye ahantu mu mujyi sashimwe cyane ntiwahafata ibyuma mukazabyishyura yangije ndatekereza nkuzi n'ibindi tugende tubifata Imana yanjye yampamagaye izagira gute izishyura amen ugende nta kibazo zamura kuzamure kwizera bwira umuntu umwegeranye ngo zamura kwizera
twaragiye turabifata mu kwezi kumwe nta n'icyatanu nari mfite ntacyo komera Yesu amashimwe cyane ishamba ryatubwiye ngo ngo hari mu rusengero nkuko namwe mwaje gusenga ngo hari abantu benshi baje kumva ijambo ry'Imana ngo kandi bose bari bakeneye Yesu haleluya bari bakeneye nde ariko mana ishobora byose abantu bakeneye Yesu mwakomeye Imana yacu amashyi menshi cyane amen amen bwira umuntu mwegeranye ngo ibi bintu bifite bene byo mubwire ngo bifite bene byo amen utari wisobanukirwa ntuzabona imirimo y'Imana ntuzabona imbaraga z'Imana Imana murayisenga Imana urayikorera ariko ukeneye kumenya imbaraga z'Imana wiyirebera mu mana ikora ibintu bitoya n'Imana ikora ibintu binini n'Imana ikora ibintu bigari n'Imana ikora ibintu by'imbaraga gusa ikibazo kiba kimwe sashimwe cyane ntabwo Imana izakora ibintu birenze ibitekerezo byawe sinzi niba unyumvishije uko umuntu atekereza ni kwari haleluya ngo ndagututse nibana nagututse ariko si cyane ibitekerezo by'umuntu haleluya ntabwo uzigera usumba ibitekerezo byawe uko utekereza ni kugize gute ni kuri amen birashoboka ko wavuga ibindi abandi bakubwiye ariko kutekereza ni wowe wanyawe nutekereza kuzakomera uzakomera nutekereza kuzagera kuruzahagera nutekereza kuzakira uzakira amen rebera imana mu bintu binini rebera imana mu bintu binini imana ni umwami sashimwe cyane imana ni iki imana ni umwami natwe turabana biki b'Imana niba turabana b'Imana turi ibikoma ngoma mu yandi magambo ntabwo twikoraho duhereza Imana y'amahoro icyubahiro ndakabije cyabyo mvuze biraremere reka mbabwire Imana izabazamura Imana izabashyira izabageza kure Imana sashimwe cyane mwanuzi w'Imana Imana igiye kubimura hano hantu Imana igiye kubimura hano hantu Imana igiye kubashyira handi hantu hagutse Imana igiye kubashyira handi hantu hagutse kandi hanini Imana igiye kubikora nabibonye kuva kare nicaye hariya Imana yakomeje kumbwira ngo hari ikintu igiye gukora hano kuri uyu musozi bimenyekane ko mwasenze Imana tuzamura icyubahiro cy'Imana haleluya haleluya uyu munsi wa gatanu Imana igiye kurema ikintu kidasanzwe muri iri teraniro abantu bamenye ko basenze Imana birashoboka kumaze iminsi udashima ariko hari ishimwe Imana ije kurema ugashima Imana mu izina rya Yesu vuga ngo ngiye gushima haleluya hari umuntu witeguye gushima ngo azamure haleluya cyane witeguye gushima ngo azamure haleluya cyane oya komera Imana yacu amashyi menshi cyane reka mbabwire zamura kwizera kwawe saba Imana ibintu binini Imana ntabwo ikennye Imana ifite ubushobozi Imana ni inyembaraga Imana iri hejuru ya byose Umubabaro n'uwigihe gito ijoro naryo n'iryigihe gito ndabira kenshi muri iyi ndimo ariko nuko ntarabona Yesu hazaba wigi kandi agihora hariwe n'imbona zonge rakuri rukonde hazaba wigi kandi agihora hariwe n'imbona zonge rakuri rukonde
abarunwaye kuko za wibagirirwa kwa Yesu ndokite kubabazwa mwisayi wa ntagira nta mugabaro imani zahara kurama ayi we izaza nawe umugabaro imana we imani zahara kurama ayi we izaza nawe umugabaro Tugatambuka abantu bati hoya nimugabanya amagambo twaje mu gitondo natwe dukeneye
bashoboye kubona Yesu ngo bagumye barabatuka uko nawe bari kugutuka ngo baragumye barabasuzugura uko nawe bari kugusuzugura ngo baragumye barabamwaza nuko nawe bari kukumwaza ariko mpa ijambo rirafuze ngo ntabwo bigeze bita kuri ayo magambo barimo babatuka ahubwo bitaye kuri Yesu wabambwe baravuga ngo Yesu ntarobanura ku butoni baravuga ngo Yesu ntiyibagirwa ngo bagihugiye mu matiko bagihugiye mu bushashwa bagihugiye mu gutukana bagihugiye mu kuroga bagihugiye mu magambo bagiye gucisha uburozi umva ukuntu byagenze ngo abatipe bari bahetse ikirema baravuga bati rero bagihuze ngo bace inyuma haleluya ngo bace he inyuma barasenguruka ngo bajya hejuru y'ibati ijambo rirafuga ngo barapfumura yesu ashimwe cyane yewe ntabwaza cogozwa n'inca mugongo abasi mubwira nibo basagwa abanzi be bose niba mugarura munzi yahisemo ijya mwijuru abanzi be bose niba mugarura munzi yahisemo ijya mwijuru have wabwoba we nimunyihorere ntamara maje pe kujya mwijuru have genda wabwoba we nimunyihorere ntamara maje pe kujya mwijuru vuga cyane ngo ame amen Thank you.
yabahuza pfumura iyo bahuza urapfumura yabarokore bahuza ugira gute urapfumura we reka kwirirwa witotomba nta bgaza cogoswa ni chamuko abasubira ni bo basaba abanzi bose ni babagarura munzira y'isabo igihe bagisinziriye
pumura mama pumura umugabo yagiye mu kabari pumura pumura yego yagiye mu kabari ariko pumura gahunda no kugira gute gupumura haleluya kuri banke ntakiriyo ariko igiye bakikwibaza wagira gute pumura haleluya pu babiri bo muri group batwakirira iki abashitsi bamanuke hepfo yes ashimwe uyu munsi ndashaka gutaha kano gatukano kantu katamenetse nta uyu munsi ntimukamene pe abera b'Imana amen bagiye kutwakirira iki hanyuma njye mbabwira ngo abantu bahaguruka n'abantu ari abinyuma hano uyu munsi niyemeje ko haza group raza kwihangana usubire hari sibyo Imana iguhe umugisha tuvuge ngo amen yes ashimwe abantu bahaguruka nabo bantu baba baraho gaho inyuma muba mutari kureba hano sibyo abaho iyo muhagurutse mutuma bahari inyuma batareba abantu turi imbere y'Imana amen abantu twaje gushaka Imana amen abantu dukeneye Yesu ubundi bushya amen amen kongere amen ariko Yesu aze cyangwa ntaze hari abantu biteguye ko yaza cyangwa ntaze wamugiriye gutya ibiganza ko ashoboye wamugiriye gutya ibiganza ko ashoboye na hano hari intebe imana ibaho umugisha tuvuga cyane ngo amen mugiye kutwakirira iki abashitsi eh ntacyo mushire hariya amen amen mwabyumvise abantu barahagarara ukuntu bameze naba hari inyuma abandi bahano mwemerewe kwicara simubareba simubareba sawa imana ibaho umugisha bagiye kutwakirira abagabo batwakirire abasore mwatugendereye uyu munsi imana ibaho umugisha aya mashi we amasha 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 amashi yanyu amasha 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 Imana ibaho umugisha abari hano tuzamure haleluya Imana ibaho iki imbaraga ni iki twakiraga iki twakiriye ababyeyi ababyeyi batwakirira abashyitsi
imana ibaho umugisha mwishi ababyeyi batwakirira iki aya mashiwe aya mashisha yewe aya mashiwe yewe aya mashisha amashi yashwe abana
ugirira Yesu wacu biganza gutse nababwiye ngo mukanya haracu wambaye reka tuve muri uyu mwanya murashe murere abashyitsi bicare mugubwe neza turabakunda kandi tubiyumvamo kindi tubahoza ku mutima kugira icyo yanditse iyi Imana yaracyanditse aleluya nababwiye ngo mukanya muraza kureba ibintu birabera hano abantu biteguye gutaha babonye gitare tugire gutya turataha tumubonye bundi busha uyu mwami ndimo ndababwira mani baraka we amashi amina halalu njye ugiye muzehere kabanza byina ahasigaye arabari njye wabandi mwicare mani baraka we muzehere amashi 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 sara gobe sinya mafawa imani shi mirongo itanu n'itandatu aracyari mu nzu y'iki kandi ikindi arakome ubu Imana ntifite gahunda arata iyi Imana yacu ntikora iyi Imana yacu ntishoboye iyi Imana yacu wowe ntizahakugeza ubwo niwe abandi ubu ntibari kugendera ku gakoni abandi ntibari kugenda banywa itabi ariko we mwarebye ukuntu atubwiriza neza wakongeye ukayikomera amashyi ko iyi Imana yacu ishoboye ntabyina cyane Yesu aze cyangwa ntaze Yesu atabare cyangwa ntatabare ababyizaye cyane haleluya Jerry, could you quit it? What are you doing? You're quit it, sir.